Ngiye kubatuza cyane mwese mukicye na Verse Model Rwanda TV. Uyu munsi mbazaniye indi video ya modeli z'amariba ya modeli nziza cyane, modeli zikunzwe, modeli zigezweho. Ubwo ya tino video yanjye nimba wayishimiye kura like, kuri subscribe, kuri na share, kujya muri comment hasi ushyireho igitekerezo umbwire uko wayibonye. Mubwira ngo ni Verse Model Rwanda TV, ndabakunda cyane ku muzuri video ndabateguriye.
kukubwira ngo komeza rero video naguteguriye modele ziracyaza imwe ku yindi kandi video ni uyu munsi. Uyu munsi zamba video kugira ati kora like ni bino video wayishimiye karobotara kwa subscribe wayikora kugira kandi ibyo byose turabyikoresha.
wakoze cyane kunkurikirana ndagushimiye Reverse Made in Rwanda TV mubwira ati byiza biracyaza na ejo umutsinde modeli nzabereka mbabwira ati namwe b'amasomo muri iki cyumweru tugiyemo ndabasohorera amasomo agiye atandukanye mwitegure amasomo mashyashya maze mwige